Fata feri comedy twaye kuba. Rero njyewe mva nkubwire. Njye nakubwiye ngo uyu mugabo ibyacu bishyashya arabisigarana, akadoreza ibyashaje. Ariko mana ya, ubu iyi phone ni gutya ngiye nayiguhaye? Nibyo nibaza. Arashaka ukuntu bakitinga sha. Niko, garuka hano, reba hano, ndeba. Kwanza amafone yanjye, iyi ntabwo ariyo phone naguhaye. Byo kuza wishyirishwaho ubupochette busa na phone yanjye, ntabwo ibyo mbyumva. Ahubwo ubwo yashyizeho pochette, amaburo ntayari. Noneho nimba nashyizemo pochette, iyi foto irimo si iyawe? Wenda wayimuriye muri iyi. Yayimuriye muri iyi telefone se? Ariko ni gute umbwira ngo naza aya, iyi phone ntabwo ari gutya, yari imenetse. Arewe. Iyi phone ntabwo ari gutya, njye nakuzaniye phone nshyashya. Ibyo kumbwira ngo iyi Urebe phone n'aho intera, urasanga ntayo. Ese wabise ko numva ngo phone igira akabuno, kandebe mu kabuno kayo. Wereka dusuzanye. Wasanga n'aho intera wamugani naho yarahaturuwe. Yaraburo zanjye nigeneye, reka kuguteranya n'umukiriya wawe. Aho intera mu kabuno kayo. None se telefone iranye? Ubundi se akabuno Ese k'iyi igira phone akabuno ko karihe? itari. Ko nakabona. Ntakureba se? Kanyereka. Akasiko tujye kuyishyira kuri charge, urebe ko itinjiza. Shaka kunyereka akabuno kayo. Abakiriya nakiriye uyu munsi bose ntibareba, ntibanumva. Wayihereye, wayihereye. Mubana abantu banjye n'ubumuga. nkigendera. Wanyereka akabuno k'iyo phone? Mubana n'ubumuga tubi. Wanyereka akabuno k'iyi phone? Ngaka se, use tuyifungure unakarebe. Aka Bigaragara kabuno ni neza. kazima. Aka kari akabuno naho bacagingira. Okay, ni ukuvuga ngo ikibazo mufite ni Aho imyumvire. bacagingira. Imyumvire niyo mufite, wowe nawe. Ubundi mwize mu wakangahe? Hariya niho bacagingira. Niho bacagingira. Ubwo se uzi ngo ufite telefone? Wowe nawe mwize mu wakangahe? Hajya naguhayemo haburo zingahe? Wayifungura ukanyereka buro ko zuzuye, nkumva Ibi ko ni iki? atakubeshyira ko utajya utwara buro z'abantu. None se Hari igihe ubu yaba yarakugiriye Sana impaka. mbyikorere wowe. Umva rero nkubwire, ngewe buro zari zirimo zose zirimo. Icyo Sibyo? ndabona ari kizima. Nawe kandi ugenda ufite umutima utuje ko nta kibazo mfite kuri wowe. N'iki Agenda se. ndabona kirimo. Nazitwaye. Yewe rega Ndazitwaye. biruzuye neza, mushiki wanjye. Nyereka buro z'iyo phone ahantu zijya. None se nkwereke n'imyenge ya buro? Ifite imyenge myinshi. Imyenda ndi kuyibona, ariko buro si zirimo. Buro ntizirimo, ntabwo ureba. Ndasha Ntabwo ureba. Nshobora kuba munyeza nkaba natabimenye. Wowe ureba wazinyereka. Umva. Telefone njye nabonye ifite buro zayo. Umva rero nkubwire. Ahubwo Cyangwa akwishyura. sha murazigaba. Nkubwire yewe. Ntacyo, ibyo tubyihoreye, shyiraho taburo Uzi ko yayo. uzi ko Ni gusebya itanu. umuntu, gusebya umuntu uzi icyo bihanirwa? Urakizi, urakizi. Ikintu cyo gusebanya. Uramusebye Kandi ngo nakubwiye ngo ureke yakumeneye kuvuga telefone. ko agutwarira buro, ukomeza kumusebya. Mwana wowe. Ujye ureka kumusebya. Muve mu mikino. Ugiye guhamagara. We naragukoreye, sibyo se? Mwari mwihaye kunsebya. Nakubwiye ngo ureke kumusebya. Mubonye yuko ari njyewe wa nyuma na nyuma. Wabibonye, wabibonye. Nakubwiye ngo ureke kuvuga ko agutwarira buro. Mpereze buro zanjye rero. Buro? Nitaye. Aracyagusebya. Uracyari muri buro se? Aracyagusebya. Buro zawe sinabwiye ko hahandi bakora wahereye? Hamwe aho Bakwishyuye telefone. Ikimara gupfa nkahita nyizana nkayiguhereza, zahise zisigara. Nanjye iyanjye akabuno kayo. Telefone yawe wayizanye nta buro n'imwe irimo. Neguye gusa ndeba ibibazo ifite, nsanga barayinogonoye. Ariko se ko numva ngo phone zigira ibibazo, ubu iyi phone urabona ifite ibibazo yo? Akira mwana, akira telefone yawe wowe, ndumva ibyawe byakemutse. Ese ntubireba ko byakemutse? Ahubwo wowe uracyafite ikibazo. Mpereza buro zanjye, Imana ishimwe igiye kuzimereza. Ariko wowe ubanza ugiye kwemera neza nk'umujura. Urashaka kwemera yuko Wabyumvishe? bagukubise inkoni? Iyo telefone ugiye kuyijyana, Ah, ah. ubujura bwawe bukomeze, kandi dore ufite ikibazo. Umva yewe mugabo, ushaka kwemera neza ariko bagukubise? Wowe ndakubwira ngo ahantu Kandi wahereye. nakubwiye ngo ureke kumuserereza atari yagukubita. Uri kunsakuriza, wowe nagushinja. Wowe banza uhere hahandi wahereye cya gihe wibahereza, bakayizana nta buri wowe Ukaba ugiye- bakayiguhereza. Nkaba narayikuzaniye, ukaba ugiye kumpereza na buro zayo, nkahita nitera. Fata.